Mwiriwe, mwaramutse bitewe n'aho umuntu aherereye, Imana y'amahoro ibahereze umugisha. Tugiye gusenga rero isengesho ryo kuryama, buri mugoroba ngiye kujya nshishaho isengesho ryo kuryama, hanyuma ujye usenga, hanyuma mbere y'uko uryama ujye urishyiraho, rizajya rica kuri YouTube usenge. Yego. Imana Data, Umwami uri hejuru y'isi, utegeka ibiri mu isi n'ibiri mu ijuru. Ndagushimiye gitare cy'amahanga, ushimiye umunsi mwiza w'umugisha waduhaye. Ijambo riratubwira ngo nitujya dusenga tujye duhamagara ngo ubwami bwawe buze. Turasenze rero Data wa twese wo mu ijuru kugira ngo ubwami bwawe buze. Ubwami bwawe nibuganze muri twebwe, ubwami bwawe nibuganze mu byacu, ubwami bwawe nibwongere buze ku buzima bwacu ni ukuri. Utubabarire ibyaha byacu, utugirire neza kubw'imbabazi zawe. Ubane n'ubuzima bwacu bwa buri munsi, tuguciriye bugufi Nyagasani. Data mubyeyi wacu turakubashye, tuguciriye bugufi kugira ngo umanukire kubana natwe no kutugirira neza. Iri joro turahamagara marayika murinzi, marayika urinda ubugingo bwacu kugira ngo amanukire kuturinda no kutugirira neza. Marayika ushinzwe kutwitaho turamuhamagara ku buzima bwacu kugira ngo yongere atwiteho. Turahamagara Mwuka Wera ku buzima bwacu, turamuhamagara Mwuka wa Data kuri twebwe, turakwinginze kugira ngo wongere ugaragare ku buzima bwacu. Ayi Mana, ntituryame twenyine, dore tugiye kujya mu gicucu cy'urupfu, ariko uri hejuru y'ibintu byose. Ijambo ryawe riravuga ngo iyo wavuze ngo tubeho tubaho. Niyo mpamvu tukwiragiza tukakwishyira mu maboko no mu biganza rwose. Urashoboye Imana, urashoboye Mwami wanjye, urashoboye gitare cyiza, urashoboye Kristo. Mwami, turaguhamagaye muri iri joro kugira ngo umanukire kutugirira neza. Mwuka Wera nadusanga tuganirize, Mwuka wa Data avugana natwe. Mwuka wa Data turaguhamagara ku buzima bwacu. Mwuka wa Data ngwino. Iri joro reka rihinduke ijoro ryo kukubonamo. Ijambo ryawe riratubwira ngo Yakobo amaze guhunga, ngo ari mu nzira agenda, ngo yararyamye ararota, ngo abone urwego ruri hagati ruzamura abamarayika bamanukiraho abandi bazamuka, ngo arangije ngo aho hantu hashinga ibuye, aravuga ngo niho nabashirije kukumvira, niho yabashirije kumvira Imana. Ndakwinginze Papa, ndagusabye kugira ngo iri joro twongere dushinge ibuye mu mariri yacu turyamyemo, kubera ko Mwami ugiye kugirira neza ubugingo bwacu. Turi imbere y'amaso yawe mubyeyi, ijoro reka ribe ijoro ryiza, reka ribe ijoro ryo kunezererwamo, reka ribe ijoro ryo kongera kubona ubusabane hagati yacu nawe, reka ribe ijoro ryo kongera kukumva Kristo, reka ribe ijoro ryo kongera kubana natwe, reka ribe ijoro ryiza. Mwami, twiriwe mu miruho, imibiri yacu irarushye igiye kuruhuka. Ndagusabye Mwami kugira ngo tugirire neza. Ndakwinginze Mwuka wa Data turamuhamagara kuri twebwe. Turagusaba Mwuka wa Data kugira ngo wongere udutindeho cyane. Iri joro reka ribe ijoro ryo kongera guhura natwe, reka ribe ijoro ryo kongera kutuganiriza. Ayo umubyeyi abasha kumenya ko abana be baraye, Ijambo riravuga ngo niba yaraduhaye umwana wayo, aha wabuzwe n'iki kumuduhana n'ibindi? Bivuze ngo icyo watanze nicyo cyari kiremereye. Watanze ubugingo bw'umwana wawe kugira ngo ubwanjye bucungurwe. Kristo, ndagushimiye ko wemeye ugasiga icyubahiro cyawe mu ijuru, ukemera kuza mu isi, ukabambwa hagati y'isi n'ijuru nkabamburwa. Ibyaha byanjye byari gutuma mbamba, ndangije ndabamburwa, wowe urabambwa, wambara ubusa, baguhereza usabye amazi yo kunywa, baguha siponje kugira ngo njyewe nshire inyota. Iri joro ndasenze kugira ngo abantu bawe ubagirire neza. Ganiriza ubu bwoko Kristo. Iri joro rikarihinduka ijoro ryo kongera kukumva. Ntabwo ari twebwe Mwuka Wera, Mwuka wa Data naganiriza ubugingo bwacu. Mwuka wa Data navugane natwe. Icyampa iri joro ukatugenderera rwose, icyampa iri joro ukagenderera ubwoko bwawe, icyampa iri joro ukongera ukavugana natwe, icyampa amaso yacu muri iri joro akongera agahweza, icyampa amatwi yacu muri iri joro akongera kumva, icyampa kugira neza kukongera kugaca mu maso yacu, icyampa Mwuka Wera akavugana natwe. Iri joro icyampa papa, icyampa muri iri joro, icyampa. Ndagushimiye Kristo kubera ko wemeye kubana natwe. Neza yawe n'imbabazi zawe reka byongere bitubonekeho. Papa, vugana natwe muri iri joro, vugana natwe Kristo, vugana n'ubugingo bwa buri cyaremwe cyose kiri munsi y'ijuru. Amaraso yawe ni ay'igiciro gikomeye. Ibintu byose bicunguwe n'amaraso biba bifite intego. Ibintu byose bivuye mu maraso birakomera. Ibintu byose bivuye mu maraso biba ari iby'igiciro. Niyo mpamvu nshimiye agakiza kawe waduhaye. Ijoro rero tugirire neza, amaraso yawe reka ahinduke ikimenyetso ku buzima bwacu, reka ahinduke ikimenyetso ku miryango yacu, reka ahinduke ikimenyetso ku bacu, reka ahinduke ikimenyetso, reka ahinduke ikimenyetso Kristo, reka ahinduke. Mwami kiruta byose, turagusaba ubugingo. Iri joro vugana natwe, ganiriza imitima yacu, ngera uganiriza ubugingo bwacu. Ntudusige twenyine, ahubwo twiyegereze rwose. Ongera ubane natwe, ongera ube muri twebwe, ongera uvugane natwe Mwuka Wera, ongera utuganirize muri iri joro. Mwuka wa Data ongera uvuge, Mwuka wa Data tubera umusaruro, Mwuka wa Data tubera umwuka mwiza, Mwuka wa Data ongera uvugane n'ubugingo bwacu. Turakwinginze, tuguciriye bugufi, turakubashye Mwami. Habwa icyubahiro Data, kuko uragikwiriye rwose. Ijoro reka rihinduke ijoro ry'umugisha kuri twe n'imiryango yacu. Amen.